Antoinette, kuba umucuruzi w'ibiryo by'amatungo cyane cyane ko tuba tuzi yuko mu muco w'Abanyarwanda bamenyereye yuko itungo rishobora kujya kuragirwa hanze rikaba ibyatsi cyangwa se wenda rikaba ryahiga iyo niba tuvuga ari nk'amatungo yandi ashobora kurya nk'inyama. Uku kugurisha ibiryo by'amatungo dukurikije n'ibyo Dr yari atubwiye bishobora kongerwamo kugira ngo ibyo biryo by'amatungo bibyujuje ubuziranenge, bitangira biti ku mucuruzi w'ibiryo by'amatungo kugera bigeze kuri rya tungo, none bitangira bite n'urugendo ruba ruhagaze gute? Murakoze. No kuvuga kugira ngo ibiryo by'amatungo bibe byuzuye byujuje ubuziranenge, Dr amaze kubivuga, hari ibikomoka mu buhinzi. Turavuga twebwe abacuruzi nk'ibigori cyangwa se branda, tubikura ku ruganda, ku nganda. Hanyuma hari n'ibindi bikomoka mu bworozi, indagara, amagufwa, tugomba kuvangira za branda cyangwa sondori, sondomayisi, ibisigazwa byo bikomoka ku binyampeke, tubikura ku ruganda, ariko ntabwo tubikurayo kenshi bivanze kuri ubwo buryo, kuko ibivanze biba bihenze cyane. Ibyaje bikoze neza bitunganyije biba bihenze. Ibyaje bivuye hehe? Ni ukuvuga uruganda rwabitunganyije hano mu Rwanda, bakabiguha byuzuye neza, biba bihenze biri ku giciro cyo hejuru, aho ushobora gusanga ikiro kigura 700. Ariko twajya ku ruganda, ku nganda zacu zisanzwe, aho ushobora kubona za sondomayise, sondori, ukagenda ukivangira, ukaba igiciro cyahagararaho nka 550 ku kiro. Ni urwo rugendo rero dukora, tujya ku nganda tukajya gukusanya cyangwa kureba bya bintu byose turi buvange kugira ngo ibiryo by'amatungo bibe byujuje ubuziranenge. Murakoze. Igiciro cyabyo kiba gihagaze gute kugira ngo tubashe kumva niba turi kuvuga ngo ibiciro bisa nkaho byazamutse, byari bimeze bite, ubu bihagaze bite? Ubundi ibi biryo ari ibyo twikoreye twebwe twavanze nk'uko nababwiye, ikiro ni 550. Mu gihe ibyaje bivanze cyangwa ibyo twaranguye bikoze neza, ikiro ni 700. Nuko tubicuruza. Dr, hari ubushakashatsi mukora, amatungo mubona, niba navuga ngo yaba ba Antoinette babikora nk'akazi cyangwa se n'abandi bayatunze nk'akazi, na wa muturage uyifite, ufite inkoko mu rugo, ufite ihene mu rugo, ufite inka mu rugo, gusa imvura izamuha ifumbire gusa nta kindi, mubona iyo mukoze ubushakashatsi mubona abasobanukiwe kugaburira amatungo ari bangahe, bihagaze bite? Murakoze. Wenda mbere yuko nagisubiza, nashaka kubabwira ko kugaburira amatungo ifata nka purusa hafi irenga 70% bijyanye n'ubworozi. Ni ukuvuga ngo ubworozi hakorwa imirimo myinshi, ariko kugabura bifata 70%. Bishatse kuvuga ngo kugabura ni ikintu kiri ku rwego rwo hejuru uri mu bworozi. Kuvuga ngo utabukoze neza, utagaburiye neza, mbabarira, utagaburiye neza ni ukuvuga ngo ntabwo uzabona umusaruro. Rero hari ntabwo kubera abantu benshi mu gihugu ni aborozi baciriritse, rero ntabwo bari bamenya neza uburyo bwo korora, cyane cyane bigendanye no kugabura. Abantu bagenda babimenya ni abantu ubona ko babikoze nk'umwuga, cyane cyane abo mu inkoko z'inyama, inkoko z'amagi babikoze umwuga, ndetse no mu nka z'amata. Ubu ngubu haragenda hazamo n'inka z'inyama. Abo ngabo ni bakeya, kuko ni bakeya, ntabwo baraba benshi, ariko abo bakora mu buryo bwa kimwuga nibo usanga baba bafite ibyo kurya nk'ibi ngibi barimo bavuga, akaba azi ko biba byujuje ibyangombwa kugira ngo itungo ritange umusaruro. Rero navuga ko haracyariho urugendo, kubera ko abantu benshi bari mu bworozi kandi ari aborozi batoya, bityo bigasaba ko hazaba imbaraga nyinshi zo gutuma abo bantu bose babirimo bashobora kumenya uburyo ki bwo korora, kuko hari ukugabura, hari ukuvura, hari aho ziba, ni byinshi cyane.
rero ni ukuvuga ngo haracyarimo urugendo. Gusa abantu bo mu nkoko no mu ngurube babikora mu buryo bya kinyamwuga. Ni ukuvuga abafite inkoko za kijyambere, abafite ingurube za kijyambere, ubona ko babikora mu buryo nibuze ubona ko bagiye hejuru. Ariko bene izi nkoko mubona hose mu baturage hirya no hino, akenshi zirirwariza, ziratora zikataha. Ariko abafite ibiraro binini, bafite inka, inkoko wenda nk'igihumbi kuzamura, kuva kuri 500 kuzamura, ubona ko baba bafitemo ubumenyi. Ndetse n'abafite inka nk'uko nabivugaga, aborora mu biraro banini nabo baba babizi. Ariko haracyarimo urugendo rukomeye ku buryo bwo kugira ngo abantu bose bamenye uburyo ki bwo korora neza, cyane cyane bita no kugabura, kuko nk'uko nabivuze 70% ni ijya mu kugabura iyo uri gukora ubworozi. Ese ibi biryo byose twavuze biboneka hano mu Rwanda, nibyo byonyine biboneka hano mu Rwanda cyangwa hari ibikenerwa ko bikurwa no hanze? Reka tugaruke ku bigori n'isoya twahoze tuvuga. Nk'ubu ngubu urebye nk'ibigori bikenerwa mu gihugu, kwihaza cyari kuri hagati ya 76 na 78%. Bishatse kuvuga ngo mu bigori bikenerwa turacyaburamo nka purusa zigeze kuri 24, kuvuga ngo izo ziva hanze. N'isoya nuko, niba n'isoya nazo ziraza zikagera muri 23, 24 y'ibintu y'isoya ikenerwa hanze. Ni kuvuga rero ntabwo turihaza neza, turacyakura ibigori hanze ndetse n'isoya. Ariko nyine hagenda habaho ingamba zo kugenda abantu bazamuka, kuko nk'ubu ngubu urebye uku kwihaza mvuze ni uko umwaka wa 2022, ni ukuvuga ngo nk'ubu ngubu nitubona statistique y'uyu musaruro w'uyu mwaka ushobora kuzamuka, twazamutse wenda twageze nko kuri 80. Urumva rero bigenda bizamuka. Reka twumve n'ibitekerezo by'abaturage batandukanye. Reka duhere mu karere ka Gicumbi, naho bafite byinshi bavuze by'umwihariko ku bijyanye n'ibiciro by'ibiryo by'amatungo. Ingorane ni transport yo kutugezaho ibiryo, niko navuga. Nk'ubu urabona hano dutuye turi kure yenda y'inganda zikora ibiryo, hakiyongeraho ko n'abafite ubushobozi, nkanjye mfite ubushobozi bwo kuba nagura icyuma yenda tuvuge gisya bikamfasha kugira ngo mbone ibiryo by'amatungo, nta muriro urahagera. Izo ni ingorane. Izindi ngorane ubona abandi bagira bashaka kugerageza korora, ni ibiryo by'inganda zikora ibiryo by'ingurube, ubona bikiri hejuru cyane, bihenze, aho umufuka w'ibiro 50 ubona ugura 25,000 na 200 na 300. Urumva ko ayo mafaranga ku mworozi uratangira korora, we atangira guhita anagira ubwoba, avuga ati aya mafaranga ndashora nta kuntu yazagaruka, agacika intege. Benshi barabitangira bagira hagati bakabivamo rwose. Aborozi b'ingurube ugasanga babivuyemo bavuga bati ibi bintu turimo ntabwo bishobora kunguka. Ibiryo by'amatungo birahenze koko, nta nubwo twavuga ibiryo by'amatungo gusa, n'iby'abantu birahenze, byarazamutse. Ariko ku bijyanye n'ibiryo by'amatungo byo ni umwihariko, kuko ibyo bikorwamo, byo twita raw material cyangwa ibikenerwa kugira ngo dukore ibiryo by'amatungo, ibyinshi biva hanze. Natanga urugero nk'ibikungahaye ku ntungamubiri za proteine, aribyo soya. Twatanga urugero nka soya, usanga ziva hanze kuko izo tweza mu gihugu ni nkeya. Ibinyampeke birimo ibigori n'ingano nabyo usanga kenshi biva hanze, cyane cyane ko imyunyungugu dukenera cyangwa amavitamini nabyo byose biva hanze, ntabikorerwa hano mu gihugu. Ibyo rero bikazamura igiciro cyane, ku buryo ubu ngubu rwose natwe tworoye tuvuga ko igiciro kiri hejuru cyane. Ibiciro wenda ntabwo mbizi mu mutwe, kuko ku isoko inganda dufite zikora ibiryo by'amatungo ni nyinshi, tumaze kugera hafi 7 cyangwa 8. Ariko njye mvuze ku by'ingurube cyane cyane nkunda kugura kandi ngabura, biri hagati y'amafaranga 400
na 500, 450 na 500, kuko biri mu byiciro byinshi. Dufite ibiryo tugaburira ingurube zicutse, dufite ibiryo tugaburira ingurube zonsa, dufite ibiryo tugaburira ingurube tubyibushya. Ibyo byose bigiye bitandukana kuko usanga na proteine zikenewe ziba zitandukanye. Leta ibashije kumvikana n'abanyenganda bakareba uburyo ki bashyiraho nkunganire, none leta igashyiramo nkunganire kuri abanyenganda. Sinzi ukuntu babyumvikanaho, kuko nanone ntabwo navuga ngo leta yagenda igategeka umunyenganda ngo wagurisha rende kilo amafaranga 500 ugomba kugurisha 300, nawe aho aba yaguze ibyo biryo ibinyampeke yenda n'ibiki yahuza, birashoboka, ntabwo mbizi neza, bishobora kuba bimuhenda. Ariko leta ishyizeho nkunganire nicyo tuba tuyitezeho cyane, kandi urabona mu buhinzi birakorwa. Hariya ku ntanga nakubwiye ko bikorwa kuri ziriya ntanga z'ingurube, ni ikintu cyiza cyane. Navuga aborozi baba babonyemo amahirwe, ariko na leta nanone ikabonamo umusaruro, kuko nka leta bigaragara neza ko yashyize imbaraga mu bworozi bw'inkoko n'ingurube cyane. N'inka nibyo ntabwo navuga ngo inka zo turaziheza, ariko cyane ubu ngubu urabona neza ko irimo gushishikariza abantu, abanyarwanda, kugira ngo barebe uburyo ki koko ubworozi bw'ingurube babukora kinyamwuga, tukagendana n'abanyaburayi. Ngira ngo urabona ko muri cya gihe cy'amezi yenda nk'6 bo baba bafite ingurube y'ibiro yenda nk'130, 140. Nk'uru ruganda rwa Yakibu rukongera rugakora, kuko ibiryo twayibonaga hafi, bityo bikaba nayo twatangaga kuri transport akaba agabanutse. Ikindi kuko rwari rufite abakiriya benshi, byonyine abagize iriya koperative ya Yakibu b'aborozi b'inka z'amata baguragaho ibiryo, bigatuma umukamo wiyongera cyane. Ngero ntekereza ko bibaye byiza rukongera rugakora, tukaba tubonye ibiryo hafi, kandi natwe turazamuka, kuko icyo gihe iyo tubibonye hafi tubigura bitaduhenze kubera iyo transport iba yavuyeho. Ariko inganda zose zitangiye gukora ibyo biryo byose by'amatungo, usanga biba bihereye ku biciro birenze ubushobozi bw'umworozi. Ari bwo buryo nanjye navuga ko kuba ingurube yaranteje imbere. Njye navuga ko ari iryo banga ry'uko nivangira ibiryo by'amatungo nkabihuza, ugasanga yenda ibiciro ntibigeze hejuru cyane, ariko ntikimbuza nanone kugira ngo ingurube zanjye usange zorowe neza, zikura neza. Ariko ibyo nanone mbikesha iki? Ubumenyi bwaho nize hariya mu Kisaro, babinyigisha, banyereka uko ingurube bazifata, gutyo uko bazivangira. Ibyo byo nanone urumva ko birenze iby'aba aborozi bandi bashobora kubijyamo babitangiye. Icyo nakongeraho muri rusange ni uko Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi n'abandi bireba, ndashaka kuvuga na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda, ni uko ikibazo cy'ibiryo by'amatungo cyabonerwa igisubizo kirambye. Igisubizo kirambye nge mbona ni uko habaho ko hubakwa ibigega byahunika umusaruro wabo wo dufite, ndetse n'igihe mu bihugu duturanye umusaruro wabonetse w'ibigori cyangwa n'izo soya bikaba byabasha kugurwa ku mafaranga make, bikabikwa kugeza igihe usanga ibiciro by'ibikomoka ibiciro by'ibiryo by'amatungo bidahinduka. Kuko iyo tugeze igihe cy'isarura, igiciro gishobora kugabanukaho gake, twagera igihe umusaruro washize bikiyongera bigatumbagira. Kandi birashoboka ko abo bafatanyabikorwa na leta ibishyizemo imbaraga koko ibyo bigega bikaboneka, bagura umusaruro mu bindi bihugu byeza cyane, ndetse bikaba byagabanuka kugera no kuri 50%. Barakoze cyane. Aba ni aborozi ndetse n'abacuruza ibiryo by'amatungo mu karere ka Gicumbi, aho batugaragarije ishusho muri rusange yaho uko byifashe, ariko nanone ni icyo babona cyagakwiye kuza nk'igisubizo. Antoinette, hari ibiciro batubwiye busanzwe mugurishaho, hari uburyo musanzwe mukorana n'aborozi, impinduka nk'izi ngizi ziba zabaye zibangamira iki kuri business mukora? Ubundi iyo habayeho kuzamuka kw'ibiciro cyangwa se guhenda kw'ibiryo, abakiriya baragabanuka. Ngira ngo mumaze kubyumva, umworozi amaze kuvuga ko benshi babivamo. Iyo byahenze
nk'uko umushakashatsi muri rabu yatubwiye ngo aborozi baciriritse ntabwo basobanukiwe neza no kugabura cyangwa se no kugura bino biryo byo ku ruganda. Rero ibiryo iyo byahenze tubona abakiriya bake cyane, hanyuma iyo ukurikiranye kenshi abakiriya baho bagiye usanga ari bamwe bari bafite ubworozi bukeya, bafite amatungo makeya, agahitamo kuyagurisha kugira ngo ye gukomeza guhendwa n'ibiryo, wenda azagira ikindi gihe abe yakongera korora yagize ubushobozi. Rero bitugiraho ingaruka cyane. Hari ubwo usanga sitoke twari twaranguye ari nini, ukaba wayicuruza n'igihe cy'amezi 6, kandi ntabwo uba uri kunguka, uba uri guhomba usubira hasi cyane. Bitugiraho ingaruka. Numva nanjye nasaba nka bariya bacuruzi bagenzi banjye ko haboneka ibigega, ko haboneka ubundi buryo bwo kugira uburyo izi raw materials yavuze cyangwa ibikoresho bikenerwa mu gukora ibiryo biboneka hafi hano mu Rwanda. Kuko kenshi iyo tugiye ku nganda dusanga nabo baba bataka bavuga ko ibyinshi babikura hanze, nk'ipamba. Pamba ntabwo turihinga mu Rwanda, ibihwagari ntabwo tubihinga mu Rwanda, indagara ntabwo ziboneka mu Rwanda. Ibyo byose ni ibintu bikora amaproteine cyangwa nibyo byiganza cyane kuruta bya bigori bavugaga na soya, kuko byo rimwe na rimwe hari ubwo biba binahari hano nubwo ari bikeya. Yego. Ariko ibituruka hanze ni byinshi cyane kurenza ibiri hano iwacu. Tukaba nanone dusaba rero ko ubutaka buhingwa hongerwaho cyane cyane guhingwa ibinyampeke, ko tubikeneye twese, abantu barabikeneye n'amatungo arabikeneye. Turifuza rero ko byaba byinshi, hanyuma nubwo ibiva hanze ari byinshi ariko bikanasanga bya bindi byacu bihari, bizatuma hari ikigabanuka. Ko niba dutumiza ibinyampeke hanze tugatumiza izi za indagara, ibihwagari, murumva bibaye byinshi noneho. Bituma rero inganda nazo zibizamura bitewe n'ubwo harimo imisoro, harimo transport, harimo ibintu byinshi, ari nabyo bitugiraho ingaruka natwe iyo tujya gufatayo ibyo tujya gucuruza. Murakoze. Dr. hari icyo bavuze kijyanye no kuba tudafite ibyo twongera mu mafunguro cyangwa mu biribwa by'amatungo bihagije. Haba hari byibura kimwe dukora cyangwa bibiri hano imbere mu gihugu? Urabona hari ikintu bavuze, kandi ni nako bimeze. Ni ukuvuga ngo ubundi ibigendanye n'ibyo bita za proteine cyangwa se ibyubakwa umubiri birahenda. Buriya nuko bavuze ingurube bakavuga wenda n'inkoko, ariko iyo ugiye no mu mafi, kubera ko proteine zo ziba ziri hejuru cyane muri ibyo byo kurya, birushaho no guhenda, usanga bigeze no ku 1000. Rero hari bimwe tugerageza turebe tuti ese nta kuntu umuntu isoya niba ihenze nta washaka icyayisimbura, ese niba amafi ahenze, indagara zihenze, nta washaka icyabisimbura. Hari ubushakashatsi bugenda buriho, hari ibintu byitwa magoti. Magoti ni nk'isazi itarakura, n'ubundi biva ku masazi, ibyo bita black soldier flies, zigatera amagi, noneho amagi agatangira agakura ariko avamo ikintu kimeze nk'urunyo kinini. Biriya rero nabyo birimo birageragezwa kuko babyororera no mu ifumbire. Ni ukuvuga ngo uzabona ifumbire, kandi ibyo ngibyo biba bifite na proteine iri hejuru y'isoya. Ni ukuvuga ngo biba bifite proteine iri hagati ya 40 kugeza kuri 60. Igisoya biri kuri 40 na 50. Ni ukuvuga rero ibyo nabyo ni ubundi buryo bwo kugira ngo ese nta wabikora, abantu benshi bakabijyamo, bakaba bazamura umusaruro w'ibyo byitwa magoti, noneho tukabisambuza isoya. Ndetse no hari n'ibindi byitwa azora. Azora nabyo ni ibintu bimera hejuru y'ibiyaga, bigiye kumera nk'urubobi, nabyo bigira proteine. Nabyo nibyo abantu bagerageza kugira ngo turebe niba bitasimbura ku rugero runaka rw'isoya. Ibyo ngibyo rero ni ibigeragezwa kugira ngo turebe icyasimbura ikindi. Ariko nubwo babivuze kuriya, nubwo n'ibiciro biba biri hejuru, muzi ko impamvu aba ari nyinshi cyane. Kuvuga ngo hariho n'ibyo abantu tudashobora
wenda tudafiteho kontroli 100%. Ubona nk'iyo iyo habayeho kuzamuka kw'ibikomoka kuri peteroli, byanze bikunze bigira ingaruka. Iyo ubu ngubu ndababwiza ukuri, tuvuge nko mu majyepfo ya Afurika, ngira ngo mubikuru murayazi, bo igihe twagize imvura bo bagize ikibazo cy'izuba ryinshi cyane, ku buryo abantu bahariya mu majyepfo ya Afurika, za Malawi, Zambia, gutyo, kandi ari naho twajya dukura n'ibigori, bishobora kuvuga ngo nabo bazagira ikibazo. Nibagira ikibazo ni ukuvuga ngo imihindagurikire y'ikirere, ibyo nabyo hari ukuntu utabigiraho control. Ariko hari ikintu bavuze gikomeye cyane, kandi na Minagri irimo ishishikariza n'abantu gukora, kubaka ibigega binini, grain reserve, zo kuvuga ngo igihe hariho umwero babike ibinyampeke ndetse n'isoya, ndetse n'igihe ibyo bihugu bindi byaba byejeje dufite ubushobozi, n'abashoramari bakabijyamo bakabizana. Kuko buriya ntabwo uba wuzanye ibyo kurya gusa, burya ubuzanye n'ifumbire, kubera ko iyo ugaburiye amatungo nayo atanga n'ifumbire, kandi yatanze n'inyama cyangwa amagi cyangwa n'amata. Bishatse kuvuga rero iyo nayo n'indi strategy Minagri irimo, kandi igakangurira n'abafite inganda z'ibyo kurya. Kuko abafite inganda z'ibyo kurya ntabwo bafite green reserve, aho babika raw material cyangwa se ibyo bakoresha, ahubwo bo baragura bagakora, ahubwo bakagurisha ibyo kurya, n'ubwo ugasanga nta reserve cyangwa se kuzigama gukomeye cyane kw'ibinyampeke ndetse n'ibinyamisogwe bakoresha. Niyo mpamvu rero Minagri ishaka ko abo bantu nabo bafite inganda bagira na grain reserve zo kugira ngo babe babika byinshi cyane, babikoreshe bijye bijya ku isoko neza bigendanye n'uko ibiciro bihagaze. Gusa ibyo biratanga icyizere cy'uko turibone byibura igiciro kimanutse mu myaka ingahe, kuko kubaka ni kimwe, maintenance yabyo ni ikindi, kugira ngo tuvuge ngo Antoinette ugiye kurangura bya biryo, ugiye gukora bya biryo, byibura igiciro kirava kuri 550 kimanukeho byibura kuri 50%. Wenda icyo ni kimwe, ariko mwabonye ko nkuko kare ntangira nabivuze, hari n'izindi mbaraga zo kuzamura umusaruro w'ibigori. Nababwiye ko muri 2022 twihazaga kuri 78. Ubu ngubu statistique nk'ubu ushobora gusanga tuzarenza 80. Bishatse kuvuga ngo hariho gahunda yo gukoresha ubutaka bwinshi bwose n'ubudakoreshwa, ndetse no gukoresha n'ifumbire kugira ngo umusaruro uzamuke. Izo zose ni ingamba zihari zo kugira ngo nibuze no mu gihugu ubutaka dufite dushobore kuba twazamura ku ntuza kuri hegitari. Ubu turacyafite yuko umusaruro kuri hegitari uracyari hasi, ariko iyo ushyizemo ibijyanye no gukoresha irrigation cyangwa se kuvomerera, ugashyiramo ifumbire, ugashyiramo no guhinga neza no kubagarira igihe n'ibindi, bizamura umusaruro kuri hegitari. Noneho na za hegitari twahingaga bigatuma nibuze ndetse n'intuza n'imbuto zikoreshwa, zo bita za hybride nziza zigezweho zitanga umusaruro mwinshi kuri hegitari. Nka hegitari imwe ugasanga iratanga umusaruro nka toni 11. Izo zose ni birimo bikorwa ubu ngubu bwo, kuko umusaruro ugenda wiyongera. Ariko noneho izo initiative zo n'ubundi zirahari kandi zaratangiye, wenda sinavuga ngo ni mu myaka ingahe, ariko nibuze uyu munsi wa none nk'ibiciro by'ibigori uko bihagaze ntabwo bimeze nabi ugereranyije no mu gihe cyashize. Bishatse kuvuga ngo hariho intambwe. Soya nayo bizagenda nk'uko. Soya yo igira n'ikibazo wenda, kuko yo habaho bahinga ibishyimbo naho bahinga isoya, kandi ibishyimbo nyine murabizi abanyarwanda twese turya ibishyimbo. Isoya byo bisaba ko habaho abantu babishyizemo imbaraga, nk'amakampani avuga ati twiyemeje guhinga isoya, bakagira contract n'inganda, noneho n'abandi borozi bahinzi babirimo babishaka nabo bakabikora, kuko n'isoya nayo igenda izamuka buhoro buhoro. Ariko nyine nk'uko nabivuze, uburyo bushobora kuramba ni uburyo bwo kugira ngo abantu bashyiraho ibigega bishobora byo kujya bafata ibiri mu gihugu ndetse n'ibiri hanze byeze bugufi bwacu dushobora kuzana, kuko uko byagenda kose
ibintu bigenda bihindagurika. N'uyu munsi wa none niyo wavuga ngo wenda bimeze neza, ejo nk'uko twabivuze ibintu bigenda bihindagurika biturutse ku kirere, biturutse kuri za bikomoka kuri peteroli n'izindi mpamvu nyinshi zitandukanye. Icy'ingenzi rero nuko twebwe tuvuga tuti reka tuyishyireho uburyo ingamba zo gutuma twajya tubona ibyo kurya byinshi cyane, ibigori, soya, ingano n'ibindi nk'ibyo. Murakoze. Wagiye ugaruka ku mpamvu nyinshi zigiye zitandukanye zishobora gutera iri zamuka ry'ibiciro, ariko se ubona ahanini ari uko ibyinshi bikoreshwa ari ibituruka hanze, cyangwa natwe ubwacu hari ubundi buryo dukwiye kwisuzumamo mu Rwanda tukareba ibyo dufite tugashaka igisubizo? Kuko icyo mbivugiraho ni uko niba ari izo za soya n'ibindi, rimwe na rimwe ibihugu tuba tubikuramo hagenda haba impamvu zitandukanye zituma ibiciro byongera ku isoko no kugera mu Rwanda. Yaba ariyo mpamvu nyamukuru ituma ibiciro bihinduka? Ese hari uburyo dushobora gukoresha ibihari hano mu Rwanda tukagira igiciro navuga ngo kiri standard, tukirinda uko kuzamuka no kumanuka bya hato na hato? Urakoze. Ni ukuvuga ngo uko byagenda kose ntabwo bavuga ngo igiciro ngo kizahoraho gihagaze neza. Uko byagenda kose birahindagurika, kuko icyatuma ahubwo wenda bitazamuka cyane nibwo buryo twaza tuvuga bwa green reserve, kuko icyo gihe ufite byinshi ushobora kuba washyira ku isoko, cyangwa se wabona ku isoko biri hasi cyane ukaba wongera ukabigenza gute ukabibika. Urabona, muzarebe n'abantu muri iki gihe cy'intambara za Ukraine n'ahandi, buriya abantu batigeze bakora reserve z'ibikomoka kuri peteroli bagize ikibazo gikomeye cyane. Bishobora kuvuga ngo nubwo ni ukuvuga ngo ibiciro niyo bihindutse ariko nibuze bishobora no kuboneka, ariko batekereza kugira ngo ubure ujye no ku isoko ubure icyo ugura. Rero ni ukuvuga ngo mu buryo twavuga ko burambye ni uburyo bwo gukoresha ubutaka bwose dufite, hariho kubukoresha tubungabunga. Nk'ubu ngubu nka leta ishyiramo nkunganire nyinshi mu ifumbire, ubwo ni uburyo bwo kugira ngo abantu bazamure umusaruro kandi banahinge. Ikindi n'imbuto zikoreshwa nazo zibamo nkunganire, ku buryo rero iyo umusaruro ubonetse aho kugira ngo bijye hasi cyane bitume hariho n'abahinzi bavuga ati natwe tubivuyemo, ubwo natwe turahombye kubera ko tubona igiciro kigiye hasi. Niyo mpamvu hazamo kuvuga ngo reka habeho green reserve zo kuvuga ngo igihe biri hasi cyane bigure bibikwe, ariko noneho n'igihe bigaragara ko igiciro kirimo kizamuka byongere bisubizwe ku isoko bigabanye cya giciro. Ngo ni uburyo bukoreshwa bwo kubaransinga ibiciro, ariko ntabwo wavuga ngo kihozeho gutya, ntabwo bipfa koroha, kuko nyine nk'uko twahoze tubivuga hari ibyo twebwe hari n'ibidahingwa. Urugero, hari ibyo bakoresha izitwa za calcium za phosphore, ni kuvuga ngo ziriya zikorwa n'inganda kandi ugasanga wenda izo nganda nta nizo dufite, ubundi byose birava hanze. Ngo urumva niyo wavuga ngo ufashe ku byo dushobora guhinga, ariko hari ibikorwa mu nganda nabyo bikenerwa kugira ngo bishyirwe mu byo kurya by'amatungo, byanze bikunze nabyo bizatuma habaho guhindagurika kw'ibiciro. Gusa amahirwe ni uko bijyamo muri purusa nkeya cyane. Purusa nyinshi ziri ku isoya n'ibigori, kuko nibyo bifata purusa 75. Ibindi bisigaye ushobora gukoresha nyine ibisigazwa nk'izo byitwa ngo ni ibifungo branda biva ku bisigazwa by'intuza by'umuceri bawatonoye cyangwa se ingano. Ibyo ngibyo bikaza wenda bigabanya ingano y'ibigori wari gushyiramo. So ni ukuvuga ngo ikindi gikomeye dukora kandi twigisha ni ukugira ngo niba kino gihenze, ese washyiramo iki kindi cyagisimbura ku buryo buhendutse. Urugero, niba ushaka kugira ngo ukoreshe wenda ibigori aho kugira ngo ukoreshe 50%, ese kuki utashyiramo wenda nka 25%, noneho ugashyiramo ya branda yahoze avuga y'ibigori cyangwa se y'ingano, kuko byose biba bifite kuzana ibyo bitera imbaraga cyangwa se energy. Noneho na ya zora twaze tuvuga na za magoti tukazisimbuza isoya,
kuko ibyo ngibyo ni uburyo butandukanye. Ni ukuvuga ngo uburyo bwo gukora za formule bugenda butandukanye, buriya n'inganda ndetse nawe ibyo bakora baba bafite formule zabo zitandukanye, ariko bagamije kugira ngo bagabanye igiciro ariko kandi babone n'ibitunga itungo bimeze neza. Yego, turaza kujya hanze ya studio, turaza kuba turi kumwe na mugenzi wacu yanabonetse, turi kumwe na Turatsinze. Waramutse neza Turatsinze? Mwaramutseho n'abatumirwa. Yego, muri studio turimo turaganira ku giciro gihanitse cy'ibiribwa cyangwa cy'ibiryo by'amatungo. Aho ngaho uri ni hehe? Ese haba hari abantu mwaganiriye niba hari ibibazo cyangwa se ibyifuzo bafite? Turi kumwe n'umushakashatsi muri RAB. Yego, ubu ngubu mperereye i Kabuga, nasuye umworozi akaba n'umucuruzi w'ibiryo by'amatungo, ariko icyo bahurizaho bose, ubwo ndavuga abo borozi bakeneye ibyo biryo by'amatungo, nuko kubyigondera muri iki gihe biragoye cyane. Uyu rero acuruza ibiryo by'ubwoko butandukanye, yaba iby'inkoko, iby'ingurube, niba ntibeshye n'inka byose. Yego, ibyo byose arabifite. Rero nge amahirwe ngira nuko ngenda no mu giturage nkareba uburyo aborozi babayeho. Umworozi arakubwira ngo ese niba mfite inkoko 1000 kugira ngo nzazihaze muri iki gihe biragoye, yageranya n'igiciro cy'amagi naho ukuntu ari kuzigurisha, ari kuyagurisha, ugasanga ni ikibazo gikomeye cyane. Ariko reka nakire Claudine. Claudine uri umworozi ukaba n'umucuruzi w'ibiryo by'amatungo. Muri iki gihe ibiryo by'amatungo bihagaze gute? Ese biroroshye nawe uranabigemura n'ahandi hatandukanye bikuye no ku ruganda, bimeze bite? Reka ngufatire mikoro. Yego, muri iki gihe ibiryo by'amatungo birakomeye, birahenze, aborozi bafite ikibazo gikomeye. Ni ukuvuga ngo turabigabura, turabifata tukabigaburira inkoko, twate amagi ugasanga ntibihura, tugasagura udufaranga dukeya cyane nkaho ari nta natwo rwose. Iyo uvuze ngo birahenze, mbere mwabiguraga, ubwo uragenda utubwira yenda iby'inkoko mbere twabiguraga aya ngaya, iby'ingurube twabiguraga aya ngaya, iby'inka. Nanone nongere nkubaze n'ikibazo, uri umucuruzi w'ibiryo by'amatungo kandi ukavuga ngo birahenze, ubwo se wa mworozi bizagenda bite? Ni ukuvuga ngo mbere ngewe ntangira korora muri 2013, ibiryo by'inkoko zitera byaguraga 16,000 ku kiro, umufuka wose ibiro 50. Ibiro 50 byaguraga 16,000. Iby'inka ibiro 50 byaguraga 12,000. Iby'ingurube nabyo byaguraga 12,000. Mbese aho twumvaga ari sawa rwose, twakomeza korora, ariko ubu tugenda ducika intege. Biragura gute? Ubu iby'inkoko zitera umufuka w'ibiro 50 uragura 28,000. Iby'inka ibiro 50 ni 24,000. Iby'ingurube ibiro 50 ni 1000. Hari iby'inkuru, hari iby'intoya, hari ibigura 21,150, hari n'ibigura 20 n'amafaranga 800. Muri make rwose umworozi aragowe. Noneho musanga icyuho kiri hehe? Harabura iki? Icyuho gituma bihenze mu by'ukuri tukeka ko ari ibiva hanze, bituruka hanze, kuko ntabwo ibiryo by'amatungo bikorwa n'ibyera hano mu Rwanda gusa, hari n'ibituruka hanze. None hakorwa iki rero? Kuko mu Rwanda ese mubona hari inganda zihagije zikora ibiryo by'amatungo? Wowe noneho by'umwihariko uranabirangura ukabigeza ku borozi. Urumva inganda n'izihari zirahenda, kongeraho izindi rero ntacyo byatanga, ahubwo izihari zikwiye gushyiramo ingufu zikagabaniriza umworozi. Uretse imbere yuko umurekura, ndagira ngo umutubarize, hari abaturage b'Igicumbi bahoze batubwira ko kimwe mu bintu batekereza ko bishobora gufasha ari uko hashyirwaho ibigega bizajya bihunikwamo bya biryo noneho by'amatungo.
ese ibiryo by'amatungo bibikwa bite ku muntu nka Claudine ubyivangira nawe akabicuruza bagenzi be? Hari abaturage cyangwa se aborozi bo mu kamwe mu turere bavuga ngo hakwiye kubaho uburyo hashyirwaho ibigega byo guhunikamo ibiryo by'amatungo. Ese mwebwe nk'aborozi ubundi nta kuntu hajyaho uburyo mukajya mubyivangira mutarinze mwajyaho mu nganda namwe bikaba byaborohe? Mwebwe mwumva ari iki cyakorwa aho ngaho? Kubyivangira twabyivangira ariko byadusaba amafaranga menshi, kuko kuriya bafata igitiyo bakavangavanga ntabwo amatungo abirya neza. Ariko tukiri aho ngaho nabibonye muri Expo ndetse mbibona no mu ntara y'Iburasirazuba, hari abafata ibi byatsi by'ibishogoshogo ibingibi by'ibishyimbo baba bahuye ugasanga barabitabye imigozi bakayitaba ikaba yamara n'umwaka n'imyaka 5, ibyo bikazagaburira amatungo mu gihe haje impeshyi. Aha ngaha mwebwe nk'aborozi kuki mwebwe mutabikorana namwe ngo mube mwahunika ubwo bwatsi? Abo bahunika ubwatsi ni abafite n'ibyinka, ibyo ni ibyinka, ariko ntabwo biba ari byo rwose, kuko itungo rigomba kurya ibiryo bimeze neza bidafite ifurika, bimeze neza byumutse. Aho niho itungo riba ririye neza. Yenda umushakashatsi araza kubivugaho, ariko gusa icyo nakubwira aborozi icyo baravuga ngo ubundi ibyo bakoramo ibiryo by'amatungo ni bya bindi n'abaturage barya, ibigori, soya. Urabona muri iki gihugu iyo nkurikije nk'ingano ya soya tubona ku mwaka cyangwa se ku musaruro nayo ntihagije. Ese nibayijyana kuyikoramo ibiryo by'amatungo byo bizagenda gute? Hari n'inganda ziyikeneye nazo. Ubwo rero wabona twabonye hari n'amafi, niba ari indagara usanga nazo bakoramo ibiryo by'amatungo hano i Rwamagana, nazo izo dufite hano mu gihugu sinzi niba zihagije, ndabatumirwa baraza kubivugaho. Rero wasanga ukareba iby'amatungo akeneye n'abaturage barabikeneye, none bizagenda gute? Ugasanga rero niho harazamo icyo cyuho, usanga ibiryo by'inkoko birahenze, iby'inka birahenze, ingurube birahenze, ugasanga kwihaza yaba ku baturage ndetse n'ayo matungo haracyarimo icyuho gikabije cyane, ari nabyo ubona bigenda bitumbagira cyane. Urakoze cyane. Urakoze namwe ndabashimiye. Yego, uyu ni mugenzi wacu Turatsinze ari Kabuga. Antoinette, ibijyanye no guhunika, tuvuge ku bumenyi bwanyu nk'abantu mwebwe musanzwe mucuruza ibiryo by'amatungo, ibijyanye no guhunika bimeze bite, bihagaze bite? Ntabwo mwaratereye umupira RAB namwe mugatera hagati mu ryinyo mukavuga muti RAB ritaduha inganda, ntabwo biri buze gushoboka? Murakoze. Ku bijyanye no guhunika nigeze mbabwira ko twe turangura tugasitoka, ariko burya umucuruzi ikintu aba akeneye ni ibyo arangura kandi akabona umukiriya ubitwara byihuse. Hanyuma ibijyanye no guhunika bakomeje gusobanura hano, ntabwo mu by'ukuri ari ibintu bireba umucuruzi cyane, ni ibintu bireba byakabaye bireba ubwo Minagri, Minicom n'inganda. Bazahunika iki rero? Twebwe dukeneye, tubakeneye ko bahunika umusaruro, kuko ibiryo byo bigira garanti burya. Baya n'imiceri n'ibindi byo kurya byose bikorwa mu nganda ntabwo bishobora guhunikika imyaka myinshi, igihe kinini, oya bigera igihe bikangirika. Bisaba ahubwo ibyo bikorwamo, iby'ibanze bikorwamo ko ari byo bibikwa. Ibigori, ya soya, tukaba dufite ibigega binini, nicyo bashatse gusobanura. Ibigega bikaba byabika yaba umusaruro wo mu gihugu nubwo ari mukeya nk'uko byakomeje kuvugwa, ariko hari imisaruro ituruka hanze. Yabivuzeho, hari ubwo ibihugu bya Afurika y'Epfo, za Malawi, Zambia bagira umusaruro uturukayo, nk'uko n'indagara buriya zituruka Tanzania kandi nazo turazikoresha. Hari ibintu batagiye bagarukaho, ahubwo twe twakabaye duhunika hano amagufwa. Amagufwa y'amatungo, iyo twabaza itungo, amagufwa asigara buriya nayo niyo aturukamo za calcium yahoze avuga na phosphore, ariko ntabwo tubihunika. Usanga abantu bacuruza inyama, amagufwa baguze sinzi barayajugunya, ariko burya nayo yakwitabwaho. Hari ibintu byakwigishwa
bigatozwa aborozi muri rusange ariko n'abaturage, kuko ibi biryo by'amatungo bifite ingaruka nziza kuri shene ndende ku bantu benshi. Si amatungo gusa abikenera, kuko natwe tuzakenera kurya aya matungo. Hanyuma rero nibaza ko ku bijyanye no guhunika wa musaruro bizatugeraho ingaruka nziza, kuko inganda zizajya zibona noneho ibyo zikora, natwe tubone aho turangura. Bibe byiza cyane, turasaba wenda n'ubuvugizi Minicom ibaye ibyumva, niba hari imisoro iri kubituruka hanze, imisoro iri hejuru, ikaba yagabanuka kugira ngo bitworohereze, kuko ubona ko abantu babivuyemo benshi. Urugero nk'uko uriya mworozi yabivugaga w'Ikabuga, natwe mu Mujyojyo turaborozi b'ingurube, ariko mu by'ukuri kugira ngo duhaze za ngurube, hari ubwo tubona duhitamo kugurisha kugira ngo dusigarane ingurube nkeya, nubwo bya biryo tubicuruza ariko tugire sharije cyangwa se ibigenda bikeya. Tugahitamo kugabanya ubworozi bwacu tukagurisha, hanyuma tugasigara tugaburira nkeya. Hariya rero dufitemo ikihe kibazo? Umworozi yabivuze, cyangwa mugenzi wacu uri hariya kuri tere, urajya ku isoko wajya kugurisha rya tungo cyangwa ibirikomokaho, ugasanga byo ntibyiyongereye ku kigero wagabuyeho. Wagabuye uhenzwe, ariko ugiye gucuruza kugurisha za nyama usanga igiciro kiri hasi. Nugaruka ayo baguha ntabwo uzaguramo irindi tungo, uzayajyana mu bindi. Niyo challenge, ni icyo kibazo aborozi dufite n'abacuruzi b'ibiryo by'amatungo. Dr. hari n'icyo mugenzi wacu yari akomojeho agaragaza ko ibikorwamo ibi biryo by'amatungo n'ubundi ni nabyo natwe dukenera. Rimwe na rimwe ugasanga niba byaje bigiye gusaranganywa, ari ibyo tugiye gukoresha mu bindi, ari ibyo bigiye kujya mu biryo by'amatungo n'ibindi, ntabwo bihagije kugira ngo twese tubashe kuba twakwihaza. Bizagenda gute? Mujya mukora ubushakashatsi ngo murebe ese ni ikihe gisubizo kirambye cy'igihe kirekire, cyane ko ibikoreshwa natwe nk'abantu ndetse no mu bindi byose twifashisha n'ubundi ni nabyo amatungo akenera, uko kubalansinga kugira ngo byibuze mu gihe kirekire hazabe hari igisubizo gifatika ku mpande zombi. Mujya mukora ubushakashatsi kuri ibyo bintu? Murakoze. Urabona nk'uko yabivuze, hari ibyiciro by'amatungo. Nababwiye kare amatungo yuza. Amatungo yuza ntabwo arya ibiryo twavuze byo mu nganda 100%, yewe nta nubwo babirya kuri 50%, ahubwo iyo zo zirya ibyatsi abantu batarya. Ariko noneho kugira ngo wenda ibyo intungo zitabonye muri ibyo byatsi, ukongeraho wenda nk'ibiro nka 2 cyangwa se 3 cyangwa se 4 bivuye mu nganda ku munsi. Kandi uri kuvuga ngo iyo wimarana n'igihe kirekire, niba ari amata, urumva kandi ibiryo ubwatsi. Ibyo rero biratandukanye, no kuvuga ngo kandi wabonye ko ku nka ntabwo bafite ikibazo gikomeye cyane ugereranyije n'ingurube n'inkoko, kuko ingurube n'inkoko zo zirya 100% ibyo biryo, kandi natwe nibyo turya. Yego. Amahirwe tugira nuko byo bimaraho igihe gitoya tukabirya. Ni ukuvuga ngo inkoko iminsi 36 cyangwa 49, bya biryo wayihaye nawe ukagira gutyo ukayirya. Ni ukuvuga ngo n'ingurube nazo ni uko, ndetse n'ababyibushya amatungo nayo ni igihe gitoya. Aho ngaho niho bavuga ngo niyo mahirwe dufite. Noneho rero ibyo twaze tuvuga, ikibazo kinarimo usibye n'ibyo kurya, hari izindi fagiteri cyangwa se ubundi buryo butandukanye n'amatungo ubwayo akoreshwa. Ni ukuvuga niba ufite amatungo atavuguruye, nuyagaburira uzaha ibyo kurya byinshi kandi guha umusaruro wihuse. Niyo mpamvu no kuvugurura icyororo nacyo ari ingenzi. Ni ukuvuga ngo niba ari ingurube, ziba ari ingurube, uvuga uti ninyiha ibiro 2 yenda irampa ikiro cy'inyama, ni ukuvuga ngo ibiro 2 cyangwa 3, ibiro 3 bya concentré bimpa ikiro cy'inyama. Cyatse kuvuga ngo icyo gihe nta gihombo kiba kirimo,
kuko uba ugaburira ikintu gikura vuba kigatanga umusaruro vuba, n'inkoko zikabuka, niba ari no gutera amagi nabyo bikabuka, ku buryo nibuze nutanga ibiro 2 kugeza kuri 4 ku nkoko iri buguhe duzeni y'amagi, ka kantu sinzi ukuntu mujya mukita kamwe tray. Ni ukuvuga ngo ese izo nkoko zo turazifite nizo bakoresha. Rero ni ukuvuga ngo iyo abantu bagiye mu bworozi bwa kijyambere ureba cyane gukoresha ibiryo neza, ni ukuvuga ngo itungo rishobora gukoresha ibiryo bikeya rigatanga umusaruro mwinshi cyane. Aho ngaho niho byose biba abantu turebera, noneho no kureba ese koko ibi biryo dukoresha abantu bakora mu nganda koko iyo itungo ribiriye rihita bikora vuba mu mubiri. Harimo utuntu twinshi cyane, gusa hari raporo nasomye yo muri 2023 umwaka ushize yagaragazaga ko nubwo ibiciro bisa naho bizamutse, umuntu kugira ngo aproduise cyangwa se iryi rimwe yaba yaritanzeho amafaranga 78, kandi iryo riri bugura 160. Ikiro cy'inyama cy'ingurube akaba yitanzeho 1500 kugira ngo abone ikiro cy'inyama cy'ingurube izagure hafi 4000 cyangwa se 3500. Iki nkoko nacyo nuko nacyo ugasanga ari 1500, kandi najya kugurisha inyama akayigurisha 3800. Ni ukuvuga ngo nubwo bimeze gutyo ntabwo harimo igihombo gikomeye cyane, gusa nk'uko twabivuze uko buri gihe abantu bazakenera kurya ibikomoka ku matungo, kandi hakabaho n'izi ngamba twaze tuvuga zo kuba abantu badakora ibyo kurya bagurisha, ahubwo bakajya babika raw materials cyangwa se ibinyampeke n'ibinyamisogwe, noneho bakajya bajya kubisya mu nganda no kubivanga bitewe na demand iri ku isoko. Icyo gihe biroro, kubera ko mwavuze ngo mbese ntibakora storage y'ibyo kurya bikoze, bikoze biba n'ubundi ibi bikora nicyo kibazo, ntabwo ikibazo ari ibikoze. Ni ukuvuga ngo kandi gushyiramo preservatives zituma bizamara igihe kirekire muri stock, nabyo rimwe na rimwe ugasanga wenda nta n'imibare irimo. Niyo mpamvu tuvuga tuti ibi byo kuba abantu bafite inganda z'ibyo kurya bagomba kuba bafite na reserve za grains n'ibindi, noneho igihe ibiciro kuko bihera bihindagurika ukaba wabigura mu gihe bimeze neza ku isoko, hanyuma ukazajya ushyira ku isoko nawe ibiciro bimeze neza. Icyo gihe bizafasha na Minagri na Minicom, ntekereza ko ari cyo cyerekezo barimo, kandi bizajya bifasha. Noneho na Minagri ko dushinzwe noneho no gutubura ibyo twaze tuvuga, gushyiramo imbaraga zose zo kugira ngo tuzamure umusaruro kuri hegitari, ku bigori, ku isoya, ingano n'ibindi byose bijya mu bworozi. Murakoze. Ese inganda navuga ngo zikora ibiryo by'amatungo ziri mu Rwanda zingana iki? Hari uburyo bajya bafasha abafite iyo mishinga yo kongera umusaruro kugira ngo byibuze umusaruro uhaze ku isoko? Dufite inganda zizwi nini zigeze kuri 7 mu gihugu hose. Kuvuga ngo hari rero ariko rwa 7 rwo rwispecialize gukora ibiryo by'ifi, kuko ibiryo by'ifi bisa naho byihariye ukwabyo. Hanyuma izindi inyinshi uko ari 6, inyinshi zikora ibiryo by'ingurube n'inkoko n'inka, ariko ingurube n'inkoko nibyo bisa naho ari byinshi cyane, kandi kuko nyine nkuko twabivuze nuko nabyo ingurube n'inkoko zirya 100% ibivuye mu nganda. Rero icyo bo bakora ibyo kurya bitewe na formule bashaka gukora, kuko inkoko ziri mu byiciro bitandukanye, izitera amagi, iz'inyama, igihe cyo gukura, igihe mu gihe cyo bazazibaga, cyangwa se mu gihe cyo gutera amagi n'igihe zitaratera. Ibyo byose formule ziba zitandukanye, n'ingurube nazo nuko. Rero bo nicyo bakora, ntekereza ko nta kindi bafasha, wenda nibaza ko nta kindi kidasanzwe, wenda nuko batari hano ngo bivugire. Noneho hakabaho n'izindi nganda ziciriritse
z'abangaba n'iyo za ekibu itagikora bavugaga, ariko hari n'izindi ziba ziciriritse. Burya ni byiza ko wenda abantu bashobora kubyikorera, ariko kandi hari n'ikibazo kiba gikomeye kubera ko muri iki gihe ntiwamenya uvuze ngo kandi buri muntu wese anabyikorera, ntiwamenya ibintu yakoze n'ibyo yahaye amatungo bishobora kugira ingaruka ku buzima bw'itungo, bikazagira n'ingaruka ku buzima bw'abantu. Rero ni ukuvuga ngo nabyo ibintu byo kuvuga ngo barivangira ni byiza, ariko birasaba ko hariho n'abantu baza gukora ntuza quality control, nk'abantu bashinzwe ubuziranenge, bakajya kureba niba ibintu kuko byujuje ubuziranenge bidashobora kugira ingaruka ku matungo, kuko bikazagira ingaruka ku bantu. Rero ntekereza ko ari uko nguko. Tukiri aho, hari imbaraga nyinshi zashyizwe muri gahunda zo guhinga bya kijyambere. Abanyeshuri bihurizwa muri Isiraheli, abantu bashishikarizwa guhinga ndetse no gukora ubushakashatsi, gutubura imbuto. Iyo bigeze ku cyiciro cy'amatungo duhagaze he? Ntabwo turimo turabirekera Antoinette wenda wakuze abikunda, na wa mu Claudine tumaze kubona wenda ntiyanabyize gusa yarabirebye aravuga ati ngiye kwihugura, ngiye kwiha amahugurwa ku giti cyanjye, gushishikariza abakiri batoya no kubatera inyota yo gukora, kuba bashobora guvanga ibiryo by'amatungo. Muhagaze he nkaraba mu bushakashatsi? Ubushakashatsi nahoze mvuga, urabona nk'izo za magoti bimwe nahoze bishobora gusimbura isoya. Ubwo ngubwo ni ubushakashatsi kandi burimo urubyiruko, nibo babikora kuko birimo n'amafaranga, kuko noneho bakorana n'aborozi ndetse n'abandi bakora amafumbire y'imborera yayandi ajya mu butaka, mbese ni nk'uburyo bw'uruhererekane. Rero harimo nk'amakoperative nzi ikomeye, harimo n'abandi batoya barimo muri ibyo bijyanye no kugira ngo barebe ubundi buryo bwasimbura isoya. Hakabaho no kuba hariho muzi ko dufite n'urubyiruko ruri mu bworozi rwitwa za RIAF, ngo murabazi, baba bari muri RIAF. Bariya abantu nibo n'ubundi banadufasha muri ibyo byose. Iyo bigeze mu kwigisha, tukagira rero n'abandi baba bari mu rugaga rw'abaveterineri, b'aba private vet, abo bose nibo badufasha kandi bakorera hafi mu gihugu hose. Tekereza ko rero urubyiruko rurimo, kandi abenshi baba baragiye n'aho ngaho mu bihugu byateye imbere bakihugura bakabimenya. Hakaza rero n'inganda ziciriritse nk'aba ngaba. Hari n'abandi bajya bakora, nibagiye no kubabwira, bafata urabona iyi fu y'imyumbati, inganda, noneho ibisigazwa by'imyumbati bakabikuramo bakabyumisha, bikazasimbura wenda kuri purusa runaka ibya bigori twavugaga. Ibyo ngibyo nabyo birimo n'abantu abantu bakiri batoya n'abandi borozi nabo b'inganda bakora ifu z'ubugari. Rero ubwo nabwo ni ubundi buryo bwo kugira ngo hagabanuke igiciro wenda cy'ibigori, ukagisimbuza ibisigazwa by'imyumbati. Antoinette yigeze kutubwira ko hari abantu babivuyemo bitewe n'ukuntu nyine igiciro cyagiye gihenda. Nawe tubwiye yuko harimo urubyiruko, turahuriza he Antoinette? Murakoze. Mwari mukomeje ku kintu cyiza cyo gusensibiliza cyangwa kuzana urubyiruko muri iyi firidi y'ubworozi n'ubucuruzi. Twebwe nk'umujyojo n'ubundi ni ihuriro, ni ikigo cy'ihuriro rihuriyemo n'urubyiruko rwize ubuhinzi, ubworozi n'ibishamikiyeho. Nibwira ko turi bamwe mu batangiye bakora kuri ibi by'ubucuruzi bw'ibiryo by'amatungo, ko twabonaga hanze bidakoreshwa cyane, tukabona uburyo ubworozi buhagaze n'ibyo twize, twabihuza tukabona ubworozi buri hasi y'ubuhinzi, bukomeza kuba hasi cyane y'ubuhinzi. Hanyuma twiyangaja mu kujya gukora ubworozi no kwigisha aborozi ngo dukore kinyamwuga, duteze imbere ubworozi. Hanyuma ikintu wenda twaje guhuramo nk'ibibazo twagiye duhuriramo nabyo, ni imyumvire ikiri hasi cyane ku rubyiruko rusanzwe rutabyize, ndetse n'abaturage muri rusange, ku bijyanye n'igabura, kugaburira amatungo. Korora abantu barabizi, uhereye kera abantu barorora, ariko ugasanga boroye gakondo.
aho rero Minagri yatangiye kwigishiriza abantu cyane korora kijyambere, abantu bagenda babyinjiramo ariko urubyiruko rukaza gakeya. Icyo dukora twebwe rero harimo amafaranga, harimo amafaranga muri izo bizinesi zo. Muri izi bizinesi harimo amafaranga, ariko ikibazo nyine cy'ibiciro by'ibiryo cya kibazo kigenda kirimita, kibuza abantu kubyinjiramo neza. Hanyuma ikintu ngarukaho cyane, ibibazo tugenda tubona hariya duhuriramo nabyo nk'urubyiruko, hari icyo cyo kuba ibiryo bihenze, akabona ubushobozi afite budashobora kubigura, agahitamo kubitinya akajya mu bindi. Ariko muri iyi minsi turimo turorora cyane ingurube, inkoko, ibintu bishobora kuzana amafaranga vuba bidatinda, nk'inka burya n'ubworozi bumara igihe kirekire kugira ngo buguhe umusaruro. Inkoko rero iz'inyama cyangwa iz'amagi mu mezi atarenze 6 burya uba ushobora gusarura. Hanyuma inkoko urubyiruko rurimo barahari benshi cyane, mu ngurube barahari nabo benshi, bamaze kuba benshi, kuko nabwo havuye ku ngurube zibyara gusa hazamo n'ingurube z'inyama, hajemo amoko menshi, ku buryo ingurube z'inyama nyine worora ubyibushya ukagurisha bikazana amafaranga vuba. Ndabona urubyiruko rurabikunze. Ikibazo nyine ni cya kindi, ubushobozi bwo kugura ibi biryo buzava hehe? Hanyuma ko tujya ku isoko tworoye tugasanga ibiciro by'ibyo tworoye biri hasi, ibiciro by'inyama biri hasi. Yarakomeje ku kintu numva ntago turi kumvikana neza cyangwa kwemeranywa, aho yavugaga ngo igiciro cy'igi umworozi abashije gutanga igi, inkoko itanga igi rimwe, ngo abatakaje amafaranga atageze kuri 80, kandi ijya akarigurisha 150 cyangwa 200. Numva mu by'ukuri ntago bihura, nuko mba ntazi ubwo bushakashatsi cyangwa izo raporo uburyo baba bazikoze. Ariko ugereranyije uyu munsi n'umworozi w'amagi arakubwira ati ngenda atakaza amafaranga 150 kugira ngo igi riboneke. Hanyuma wa muntu uza kugura igi iwanjye n'ubundi araza akarimera amafaranga 120, 150. N'ubundi ugasanga cya giciro ngewe nta kintu ndi kunguka. Nibwo uzasanga hari amapuraye menshi, ndabizi nyine yatubwiye ko ari umushakashatsi, nabyo bazabikora ubushakashatsi, bazasanga hari ibiraro byinshi by'inkoko byakinzwe, byavuyeho, bitagihari. Aborozi b'ingurube twari dufite gahunda yo gukora ikintu kimeze nk'aho ari ihuriro ry'aborozi b'ingurube, ariko kugeza uyu munsi ntabwo turabigeraho. Impamvu rero yabiduteye kutabigeraho ni iyihe? Intumbero twe dufite twashaka gukora ibagiro rinini ku buryo abantu bazajya babona inyama z'ingurube, bakabonamo na bya bindi byose, sosiso, ibikomoka ku ngurube. Ariko uyu munsi ibiciro by'iby'ingurube zitwara biri kuturimita, biri kutubuza gukora cya kintu kinini twiyemeje gukora. Aborozi benshi b'ingurube baragiye babivuyemo, ugasanga nitubikora turi bake ntabwo tuzagera ku musaruro twifuza. Iyo challenge rero ituma urubyiruko rugenda rwifata, biracyagoye. Nibwo muzabona n'abize ubworozi ukamusanga yaje kwibera umunyamakuru, yize ubworozi yagiye kwibera umufundi, kubera arabona ibintu arimo ntabwo biprogressinga, ntabwo biri kuvamo neza. None Dr. iyo wenda Minicom yagakwiye ko isubiza kino kibazo neza kijyanye n'ibiciro, ariko nawe dufashe kuki hazaho ngewe ugura inkoko ngiye kuyirya, kuki ibyo biciro biza bisumbana no kuri bya bindi byagiye kuri ya nkoko? Ikibazo rero hamugani hari abantu urabona akenshi hari ibiciro bimwe bishyirwaho na leta ikabishyiraho, ariko iba yabanje kureba ibiba byagiyemo, kandi ikareba n'uruhare rwa leta nyine ubwayo muri ibyo bintu kugira ngo icyo giciro kijyeho. Ariko hariho ibindi bisa naho bigendana na demand. Rero gusa uyu munsi wa none wenda Minicom yize kuba hano yari kudufasha, ntabwo buri kimwe cyose kivuga ngo ahangaha mugomba kugura gutya.
usanga bisa naho ari uburyo ki abantu uko babikeneye ugasanga wenda birazamutse cyangwa se biramanutse bitewe n'ababikeneye ariko ikiri cyo uko biri kose ntabwo ibintu bihora bihagaze hamwe niyo wareba ya ntuza twahoze tuvuga ya tray y'amagi niyo wareba ikiro cy'inyama niyo wareba n'ilitiro y'amata ntabwo bihora ari bimwe uko imyaka ishira bigenda bizamuka kuko n'ubundi ntabwo wavuga ko nk'ubu ngubu sinzi rimwe sinzi ko buragura ngahe yego 200 urumva uho ngaho ni ku warituye ariko uricuruza nawe aricuruza hafi kuri 300 ibintu nk'ibyo cyatse kuvuga ngo ntabwo ubundi wavuga kuri bubone uri buhita ubone inyungu yikubye kabiri icyarimwe mu bworozi cyangwa n'ubuhinzi kuko buriya hari ibintu byinshi cyane bitera ugiye gushyiramo wenda ukavuga n'igihe byanagufashe wakumva ko harimo akarengane ariko mu kuri uyu mwuga w'ubuhinzi n'ubworozi ni umwuga w'icyubahiro kuko utunze abantu bose yaba abawukora n'abatawukora ariko kandi ko ugatunga n'amatungo rero abantu bagomba kubikora bakamenya ko bafite icyubahiro kuko bakora umwuga utunze abantu bose bo mu isi ibyo ngibyo bikanezeza abantu noneho ni nayo mpamvu usanga leta ishyiramo nkunganire nyinshi cyane mu buhinzi n'ubworozi kugira ngo abantu nyine batabivamo kuko ugiye kubibara nk'uwacuruje nk'ufite ucuruza ibintu runaka ntabwo wabigereranya ngo bikunde rero no kuvuga ngo abantu bagomba kubibonamo nabwo tubwira abantu yuko bagomba gukora bafite umwuga mwiza utunze abantu bose bo mu isi waba uhinga udahinga rero ukabigumamo inyungu ubonyemo niyo mpamvu leta nayo igashyiramo nkunganire nyinshi cyane buriya mugiye kureba ibintu byinjira biva ku buhinzi n'ubworozi yaba ari ibyo byose biva hanze ntabwo leta burya yishyuza ugereranyije n'ibindi bicuruzwa dusanzwe tubona rero no kuvuga ngo ni ibintu isi yose izi na leta izi ko ubuhinzi ari ingirakamaro mu buryo bwose no kuba twicaye ahangaha dore byose uko ubuhinzi n'ubworozi biba byatugezeho ni ukuvuga ngo ubuhinzi ni ikintu gikomeye cyane abantu bagomba kubikora bishimye ko bafite umwuga mwiza utunze abantu ariko ibiciro byo bizajya bizamuka byanze bikunze ntabwo niba watanze 150 nk'uko twabivuze ngo ugire iboneke kuba warigurishije 150 bambe 200 cyangwa 210 ukemera ko ari uko nguko kuko kunguka make ko uwo muntu rero nawe aragenda nawe akongera akajyamo hagati nawe agacuruza akarigusha 300 bikazajya kugera kuri wowe urigura 450 ukuvuga umworozi we yatekereza ko hatabayeho bari abantu bo hagati wenda hari ikibazo hari uko igiciro cyazamuka ku mworozi ariko buryo ku isi iteye byanze bikunze habonekamo abatransporta abacuruza umuntu urimo urakumva bavuga ati ntabwo bizi imvune umuntu yaba yashyizeho n'igisho umuntu yashyizeho ukabona wungutse iyo senkani yonyine n'uwo mwicaranye nawe ndimo ndamureba turabyumva kandi mu kuri babwiza ukuri leta ikwiye nkunganire nyemerera hari umuntu uri kuri telefone alo mwaramutse waramutse neza ninde tuvugana uravugana na dufite umukiza Salvatore ni umworozi w'ingurube Rubavu yego igitekerezo cyawe kuri iyi ngingo turi kuganiraho igitekerezo ni uko ibyo uwo dogita ari kuvuga tutari kwemeranyaho nanjye n'umworozi icya mbere tutari kwemeranyaho ni ukuvuga ngo njye nororaga inkoko z'inyama mu 2016 yego turakumva toni y'ibiryo yaguraga 320 ubu ikaba iri kugura 720 ibiryo byatonga yego none se uvuga gutyo ubwiye ngo uwo mworozi yakungukira he ubu twarabiretse nabaye umufundi njya kuba umufundi ukorera 5,000 nari mfite igishoro cya 2,000,000 norora inkoko nuko hari harimo ikintu dufite umukino ndagira ngo utubwire ni ibintu wakoraga ukunze ni ibintu wakoraga warize cyangwa ni ibintu wakoraga kuko abandi babikoraga ni ibintu nakoraga nkunze kuko nabikoze nakoze n'amahugurwa nabikoraga mikunze nakundaga ubworozi cyane n'ubu ngubu ni ukubura ibishoro no kubona ibyo biryo bitashoboka kubwo kubibona bihenze cyane urumva ntabwo umuntu yarasigaye agira inkoko 500
kugira ngo ujye kuzigurisha ku isoko ugasanga wakoreyemo ibihumbi nka 70 cyangwa unarahombye abenshi arakoze Igitekerezo cyane cyumvikanye. ngira ngo wenda mu munota umwe reka twumve ibindi bitekerezo by'abaturage ba Kabuga nabo bagize icyo bavuga kuri iyi ngingo mbere y'uko dusoza. Yego, uratubwira amazina yawe n'icyo ukora? Nitwa Mukamije Françoise, nkaba ndi umuturage wo ku Muyumbu. Imbogamizi dufite ku byerekeranye n'ibiryo by'amatungo, iyo dushaka nka kimwe cya kabiri ntabwo tukibona. Nizo mbogamizi mbona zihari. Ku bijyanye se n'ibiciro byo bimeze bite ugereranyije n'umusaruro mubona? Kubera ko ibiciro ntekereza ko birahenze muri make. Bihenze gute? Dusobanurire. Ntidushobora kubona nk'icyo kimwe cya kabiri kugira ngo wenda kubera ko bamwe tuba tutaratera imbere cyane ngo tugire amatungo menshi, niyo mpamvu bitubera imbogamizi zo kuba tutabona ibiryo bijyanye n'ubushobozi dufite. Ubu ni ukuvuga ngo ntabwo bashaka kuguha ibiryo by'amatungo by'amafaranga ufite mu gihe adahwanye n'umufuka? Ntabwo bishoboka. Unganize. Yego, uratubwira ikibazo gihari mu bijyanye n'ibiryo by'amatungo ni iki? Amazina yawe? Karemera. Ikibazo gihari ni uko ibiryo umukiriya yaje kugura w'umworozi asanga ari ibiro senkani, bo bakatubwira ngo tuzabavugire bajye bagaburamwo bibiro 25. Ibi bigira izihe ngaruka ku mworozi? Natwe bitugiraho ingaruka kuko ntagura ahita ajya kureba bya bindi bya make by'ibivangano kubera ko biba batagabuye ngo bagire nka 25 cyangwa se bagabanyeho n'ibiciro byibura buri muturage utangiye korora yisange agura mu ibi biryo by'uruganda. Sawa, urakoze cyane. Dr. wenda dusoza ndagira ngo tubwire, navuga ngo isi muri rusange irimo irihuta, ibiciro ku isi yose birimo birihuta, u Rwanda narwo ntabwo twasigaye inyuma, natwe turimo turihuta. Rimwe na rimwe bavuga ngo ubuzima burahenze, kandi gukora utabona ikiguteza imbere by'igihe kirekire rimwe na rimwe nanone ubona bigoye. Niyo mpamvu bamwe bava mu bworozi bakajya mu bufundi, cyangwa se umuntu aba yarize ubworozi akajya ku munyamakuru nk'uko Antoinette yahoze abivuga. Ibi bintu kugira ngo navuga ngo ko bidufatiye runini kugira ngo ababikora nabo babashe gukomeza gutera imbere, biteza imbere bijyanye n'imbaraga bashyizemo n'ikiguzi bashyizemo. Nuko bizagenda gute? Hakorwa iki kugira ngo impande zombi zirutere imbere mu bworozi? murakoze cyane. Ku mpande zombi, wenda mpereye ku borozi. Aborozi urabona kuva na kera abantu barahingaga bakorora, nubwo abantu bashyiragamo n'imibare myinshi cyane, kandi byageraho bikarangira n'ubundi umuntu yishwe n'inzara kandi atagiye no kugura ibijyamo, hakaba n'inzara igatera ibintu aho byajyaga bibaho. Rero ni ukuvuga ngo ku borozi bwo rwose, n'uriya muvandimwe wavuze ko yabivuyemo akajya kuba umufundi, ni ukuvuga ngo ntabwo nigeze mpakana ko ibiciro bitazamuka, ariko kandi nta nubwo nigeze mvuga yuko, ariko kandi hari icyo atatubwiye, ntabwo yigeze atubwira uko icyo gihe inyama yazigurishaga kuko ibiryo birahenze, ariko n'ibiva ku matungo nabyo bigenda bizamuka. Inyungu ishobora kutari nyinshi cyane. Icy'ingenzi nahoze mvuga, bagomba aborozi no kubishyiramo imbaraga, bakamenya ko bakora umwuga mwiza w'icyubahiro, kuko batunze imiryango yabo bagatunga n'abandi bantu batari ababo. Ibyo ngibyo bakareba noneho na leta inyungu cyangwa se imbaraga ishyiramo mu gutuma ubuhinzi bujya imbere. Harimo ibintu byinshi birimo bya nkunganire. Nibi igori leta yiyunganira kugeza kuri 72%, ikunganira ifumbire kugeza kuri 48% ndetse birenga. Ibyo ni ukuvuga ngo ni uko leta nayo ireba ikavuga ati aba bantu bakora ubuhinzi n'ubworozi bagomba koroherwa kubera ibiciro. Rero icyo ni kimwe. Ikindi rero kuri ruhande rwacu twebwe nahoze mvuga ko dushyizemo imbaraga nyinshi cyane mu kureba ibyasimbura isoya, mu kugira ngo igiciro kigabanuke k'ibyo kurya, kandi na ya reserve, grain reserve twahoze tuvuga kabaho ku mpande zose. Yego, hari undi muntu kuri telefone? Allo?
Yaramutse. waramutse. Ni dufite umukiza Salvatore ugarutse. Mbo aravuga ngo icyo gihe ngo ingoko ntabwo mbabwiye ngo ko inyama nazigurishaga. Yego. Ukuvuga ngo twese twaroroye nimba inkoko itera yatera igi ry'amafaranga 150, ikabijya yajya ikiro cy'amafaranga 600 cy'ibiryo ikakijya nibura iminsi 3. None se iyo minsi 3 cyangwa 4 iriye cya kiro cy'amafaranga 600 yatanzemo amagi nibura yagura 1000. Ntayarimo. Ikiro cy'inyama ubu nimba ikiro cy'ibiryo tufate kuri detaye kiragura amafaranga 800 cy'ibiryo by'inyama z'ingoko. Inkoko uzajya kuyigurisha usanga ikiro na amafaranga 3000 kandi mbere twakigurishaga 2800 cyangwa se 2700. Ubu kigura amafaranga 3500 kandi ibiryo byarakubye kabiri. Ukuvuga nimba toni yaraguraga 320 ubu ikabigura 700. Dufite umukiza arakoze ngira ngo turi kuganira no ku musozo. Murumva ko mufite devoir nini mugomba gukorana na Antoinette ndetse na Minicom kugira ngo nabo batagwamo kandi natwe tubona amafunguro nyine dukeneye. Mwakoze cyane Dr Mupenzi na Antoinette, mwakoze kwa natwe muri iki kiganiro. Yego.